bahise bafata saroki za papa aramugo nindye ikaze kuri mwese twongiye kubakira mu biganiro byanyu mu biganiro byacu twese hamwe mu bihe tugira byo kumva ubuhamya mu bihe tugira byo gutega amatwi mu bihe tugira byo kwiga mu bihe bitubabaza ariko no mu bihe biduha imbaraga bikaduhumuriza iyo turebye urugendo rw'umuntu tukareba ko akibyuka agahitamo kubaho turabashimiye byimazeyo gukomeza kudukurikira gukomeza kudushyigikira mutubwira ngo ubwo buhamya ni bwiza ubwo buhamya buri kutwigisha ubwo buhamya buri kudukoraho ubwo buhamya ni byinshi tutari tuzi yuko byaranze amateka y'iki gihugu cyacu ko nabibabwiye kandi mpora mbibabwira buri munsi iki ni igihe buri wese mu bashyitsi bacu aba akwiye guhabwa umudendezo aba akwiye guhabwa amahitamo hari abahitamo bakavuga ngo njyewe ntabwo ndabuhukira kugaragaza isura yanjye no kuvuga amazina yanjye ariko ndashaka gutanga ubuhamya hari n'uvuga ati njyewe ndumva izo mbaraga nzifite ntacyo bintwaye kugaragaza isura yanjye nkomeza kubigarukaho kuko hari abajya banyandikira bakambwira ngo ese kuki uwo mubyeyi yavuze ubuhamya bubabaje gutya kuki wamugaragaje ndabibutsa ko aba ari amahitamo yabo kandi nubwo bibabaje by'indengakamere tuba tubibwirwa n'uwabiciyemo ni ukuvuga ngo iki ni igihe cyo kugira ngo twese dufatanize hamwe dukomeze kwiga ntatinze nongeye kunezerwa kuba hari undi mudamu waje akemera kuganira nanjye ndabyishimiye niteguye kumwumva niteguye kumutega amatwi kandi twese hamwe reka tumuhe akanya ahangaha kuri Voices of Hope ni karibu cyane murakoze cyane karibu wakoze kuza murakoze namwe kutwakira amazina yanyu mwitwa bande nitwa Benihirwe Zurufati ubu tugiye kuganira urugendo rwanyu mu gihe cya Genocide yakorewe Abatutsi ese icyo gihe wari ufite imyaka ingahe ese watangiye kumenya ibyo amacakubiri ryari ese watangiye kumenya ko hari Genocide ryari se n'imbere n'inyuma ubu turahangaha kugira ngo dutekereze urugendo rwawe murakoze ko nari ntangiye nagiye mvuga ngo nitwa Benihirwe Zurufati navukiye mu murenge wa Rusororo muri Gasabo niho Genocide yabaye ndi nari mutoya nigaga mu mwaka wa gatatu aho niyo nzira ndende twatangiye tubibona mu mashuri aho bajyaga baduhagurutsa bakatubwira ngo mwebwe muri Abatutsi abandi nabo bakabahagurutse bakakira iruhande rwabo nabo ni Abahutu iyo nzira ubwo tugitangira kugenda gutyo ubwo twatangiye kujya dutotezwa mu mashuri ariko urumva twebwe twari tukiri bato ntabwo twasobanukirwaga impamvu n'ubwana n'ibiki umva nta kintu bitubwiye ariko ukabona ko uratotejwe niba ukerewe ugakubitwa nk'uko undi adakubitwa ukabona harimo ikibazo kukubera ubwana kumva ko ntacyo bitwaye kuko ndabyibuka bigeze kunkubita mu rugo baza no kwiyama ku ishuri yari nakerewe nuko hanyuma rero muri icyo gihe nibwo twatangiye kumenya ngo Abatutsi urumva twari turi batoya mu wa gatatu imyaka icyenda mu wa gatatu primaire icyenda umunani nari mfite irindwi ngewe wari ufite irindwi mu wa gatatu ubwo rero twavaga mu ishuri tugataha ubwo muri icyo gihe batangira kujya batubwira gutyo nibwo mu makaritsiye byatangiye kujya bikomera twari dutuye hano nyine Rusororo ubu ngubu niho hubatse ingoro ya FPR niho twari dutuye hari hari urusengero rw'abaporoso hari agashyamba imbere yaho gatoya niho hajyaga habera amanama hanyuma papa akatubwira ati ibi bintu baje mu manama ntimukabijyemo mujye mujya mu nzu mufunge ntihakagire umuntu usohoka ko yarakoraga
kumvaga animation batera baririmba za MLND bagatera animation bakabyina rimwe rero aho bijya gukomerera papa yaraje avuye mu kazi anyuze muri karitsiye ngo haraho yanyuze bari kunywa ngo ahageze ngo bahita bavuga ngo dore ngo umututsi araje ageze mu rugo nari muto abibwira mama abibwiye mama mbyumva avuga ati mwitonde ubu ko byasa kose ntago ari byiza ntangira kutubwira ati ntago mwemerewe kujya aha njye wari mutoya mbwira ati uru rugo nuru ntukarujyemo aha naha ntukahajye jya ujya aha ngaha twari duturanye agenda atubwira ingo dushobora kujyamo ariko n'ubundi kubera ko ntabwo twakundaga kugenda twari tukiri batoya baradufungiranaga mu nzu akaba mu rugo ubwo rero ibyo byose bibaye nibwo Jenoside yahise itangira nyirizina aribwo indege yahanukaga indege ihanuka yahanutse ari nijoro mu masaha y'ijoro twumva mu rugo baravuze bati karabaye noneho turapfuye ntabwo tuzi ko ibintu bigiye kuba turi buburokoke tuguma aho ngaho papa we yahise afungura ajya mu gikari cy'inyuma hari igiti cya voka yurira igiti cya voka ngo arebe ibibaye kurabona aho ngaho twari duturiye warebaga Kanombe neza ubwo wahabonaga arurira arabikurikirana arareba ageze aramanuka ati mba ati byakomeye ntako twicara mu nzu avuga ati twicare dutuze nuko twari tuhaturiye rero bose bamanutse Kanombe bazamuka bazamuka inzira yo ku murindi nubwo batangiye abo hepfo yacu bazamuka bavuga ati byakomeye byakomeye muze duhunge asohotse papa abanza agiye hanze arareba avuga ati mwe muretse turebe arareba abona abantu byakomeye tujya hanze aravuga ati mugumaha umwana musaza wanjye nakurikiraga we arirukanka bakuru banjye bo ntabwo twari turi kumwe ningera musaza wanjye nakurikiraga twari duhari we ahita yirukanka njye nsigarana na mama na papa hazamuka igitero gifite impiri gifite imihoro n'abafitiye imbunda binjira mu rugo ninjiye mu rugo bahereye bahita bafata papa nanjye baramfata baradushyira baradutambikana hirya ho gatoya hari intoki baratambikana aragenda bakwicaza ahantu mu giti cya voka ubwo naho inzira ndende yahise itangira ndavuga ati ikigiye gukorwa murakizi papa ati ntabwo tukizi nibwo bahise batangira kumukubita bamukubise imbere ya mbere ya kabiri mu mutwe abavuye amaraso mba nagiye kurira nuko arangije undi nawe ahita akubita indi mama we yahise yikubita hasi aravuga ati mwe muretse kutwica tudasenze tubanze dusenge bari abakatolike mama nuko azamura isengesho muri uko kuzamura nibwo nabonye ibintu bikomeye urumva nari mutoya ubwo batangiye gufata papa bakajya bamukata urutoki rumwe bakamuha ngo narurye akabyanga bongera bagakata urundi niko yatakaga bikomeye byose ndaho ndi kubireba arambwira ati ubireba nawe mu kanya niwe ukurikiyeho nuko barazikatagura bageze bafata bano mu kaboko baragatema akavaho agataka cyane arababwira ati buri kubundi ubu turazirike ko atari twebwe twiremye ko atari twebwe twazanye ibyo byose mwaturetse cyangwa se mukandasa cyangwa mukanyica mukareka kunyica ko agashinyaguro rumeze gutyo abonye ibintu bikomeye nabwo yahise babwira ngo ahubwo kuramo imyenda urumva nari mutoya iyo myaka nibwo niswe kuvuga ngo mbonye ubwambure bw'umubyeyi
naramwambura bamukase igitsina bamukase igitsina mbibona nibwo bwa mbere nari mbibonye sinari mbizi ndarira bavuze induru urangije bahita bakubita indi mpire mu mutwe urasadoka abaye nk'uko ahita agwa aho ngaho bahita bongera bajya kuri mama baramucocacoca urangije bahita bamfata bavuga ati wabibonye ibyo dukoreye iwanyu ntabwo nabibonye ahubwo se nanjye mugiye kuntema gutya mungire gutya avuga ati babanza bahita bamukurura bamushyira ahantu umunsi ari kurumva yari agitaka cyane agitaka atararangira navuga ni mumbabarire njye kureba ari duturanye n'abaturanyi bitaga kwa Rugema niho bakundaga kuvuga ngo ariho tujya ahandi ntituhage navuga ni mwe muretse njye kubareba hari umwana twanganaga witwaga gaturumye n'utuzina two mu bana twari ikigero kimwe ndavuga mureke njye kureba kumureba hanyuma ndahita ngaruka baranga nababwira ko numva se nashonje numva nshaka kurya bahise bafata za ntoki za papa barampa ngo nindye byanze ariko bamba ku ngufu igahekenya nuko yararagera ababwira nukurumba narahekenye ndarya ragije ababwira ngo ndashaka kunywa amazi ndambwira ngo kudutera isesemi ntabwo ubona nyoko aho twamushyize cyangwa so uradutera isesemi kandi bafashe amaraso yabo ndarama ngo nkwe nkweyeho ndanywa ndavuga ngo byananiye aravuga nimubona bahise bankubita imbere mu mugongo barangije barambwira ngo ningende naragiye ndazamuka cyari igihe cy'amasaka cyari igihe cy'amasaka twakunda ababumbura agiye kwera azamuka nca mu ngo hagati ndagenda ngira umugisha mpita nkubitana n'abandi bantu bari kwirukanka turazamuka turagenda twagiye tunyuramo ahantu hagatumva ni mutoya nisanze nshiduka ngeze iruhanga masangamo bamwe b'abaturanyi twari duturanye mpita mbabwira njyewe mu rugo babishe mbareba nahasanze abantu bamwe bari bari mu rusengero rangira njyamo bashyiramo aho inzira ndende naho batangira kuhahigira mbonye bimeze gutyo ndabacika nahasanzemo abapapa bamwe barahari ndabacika mpita mva mu rusengero njya hepfo ku mashuri ku kibuga cyari gihari nsanga naho baharyamishije abantu bari kubakubita ndahagera nabwo bankubita imbere mu mugongo no ku maguru no gutya mu bitugu undi bayikubita no mu mutwe hano inyuma niko sinapfa narwo nigeze mva amaraso gusa navuye amaraso mu mazuru ngira nca hagati mu bantu
ndamanuka arimo akayira kamanuka nari n'abandi baje bankurikiye tugenda twirukanka tugiye twavanyemo abantu mbasha kwibukamo nari ndi kumwe n'umupapa umwe arahari yitwa Kagame n'undi wita Rukundo bagendaga banteruye yari mutoya urumva n'izo mpiri ntabwo nabashaga kugenda nuko nagira aho ndukiye bakanterura bakanshyira ku rutugu geze aho twageze ahantu bita igicaca bandi bari bari turabasanga bose bicaye hamwe turicara barasenga tubwira bati rero murabona inzira turimo buri wese nafata amabuye bose bo bagafata imbere amabuye abakuru abamama abakobwa ngira umva nari mutoya nta kintu nafataga ati nibaza twese twirwaneho dutere amabuye ngeze aho ngaho mu gufata amabuye nibwo nagiye kubona mbona wa musaza wanjye yicayemo yitwaga turaherwa abarambonye arambwira ati be ugeze hano ute ba mama na papa bariye ndamubwira nibo bahereyeho bica mubwira byose ukuntu byangendekeye n'abandi bose bari baraho barabyumva avuga ati bya bintu birakomeye twagiye kumva twumva hepfo havuze induru avuga ati mbe muretse turahagurukira rimwe tuzamukire rimwe induru yaravuze ibitero cyiza byirukanka niko kutwirukankana numva kwa kwirwanaho bamwe bagatera amabuye bamwe bagwaho ngaho ariko twebwe ntitwahagwa turakomeza turazamuka bateraga amabuye tuzamuka mva muri gicaca turazamuka bamwe basigaraho noneho tugera hagati muri gikomero twageze muri gikomero hagati noneho niho twasanze wagira ngo niho izingiro ry'interahamwe ryose ryari riri mumafirimba itavuga bavuze amafirimbi menshi baratugota twese tubarenzira avuga ati ngabo batugezeho bamanutse birukanka n'ibitero byinshi bafite imirizo irimo imisumari abandi bafite imihoro bahereye ku murongo bamwe bakarasa twari benshi cyane bamwe bakiruka bakuruka bakarasa imana ubwo ni ukuza nabo bari benshi cyane bakubita imihoro bakubita za mpiri turumva ndi kumwe n'ako gasaza kanjye kamaje kumfata ko kari gakuru kari kari mu wa gatandatu karamfata mu kumfata naho abandi bandi bumva ngo twatatanye afite n'ibuye niwe babanje kuzahita bakubita imiri mu mutwe abaraguyeho amaraso yose anyuzuraho nanjye babankubise iyindi mu mutwe mba nguyeho barakubitaga kubera ko hari gusa nagize umugisha ngiye bankubita itarimo imisumari kuko bamukubise imisumari ya gushinguramo birananga bayimurekeramo njye bayikubise mitangwaho bagenda bakubita n'abandi gutyo ubwo rero urumva barakomeje kumva kwikubita hasi byageze igihe njye ntabwo napfuye byageze igihe bagaruka mu mirambo baza kuyita mu byobo aho ngaho hari hari bahacukuye icyobo narabyumvaga ariko ukumva ufite ubwoba bwo kuvuga baracyacukura nkajya bagenda baherekeramo baba tugezeho baherekeramo umusaza wanjye nanjye bamerekeramo twe twari ku mutwe wa mbere bagiye bahera gutyo bahera inyuma nanjye baba bamerekeye muri cya cyobo mbanyigiyemo baravuga bati igisigaye muzane ibikurura bya bitaka mwakuye mu cyobo ubundi dutabe batangiye kuvuga n'ubuyani mwintaba njyewe ndi muzima ntabwo napfuye
havamo umuntu w'umugabo ari umugabo w'inzobe abaramfasha nkuyemo aranzamuye akize hejuru arambaza ngo iwanyu ni hehe ndamubwira ni rusororo nahagana hari kwande kubera ubwoba ngatinya kuvuga amazina ntago mbyibuka turabona aka kana kageze ikibazo mwahitaza aranterura aranyirukankana yanjyanye ahantu mu ngo ntago mpazi andyamesha aho ngaho hari harimo umumama w'umukecuru n'abakobwa be bari aho ndababwira ati aka kana mugashyire munsi bari bafite ibitanda kunabyita nk'urutara ni kurumva bavuga by'ibiti hariho ibishogoshogo n'ikirago ndamubwira ati mugashyiremo umunsi ubundi mugatwikire kuko barambonye nkazana ariko niba ari bumenye uko bigenze mwebwe mufunge muze tugende nabo barabajyanye bashyira muri rwa rutara baragiye aho bagarukiye bwije ntabwo bigeze bambwira na gufata amazi nkarabe cyangwa iki ahandi habaye ibibazo hageze aho akajya haza inyo umutwe akajya hazamo inyo agira ngo ni nkinda akazamo inyo rimwe umukecuru waho anzaniye uturyo arambwira ati sosoramo umutwe hanyuma uze wakire sosoye mu mutwe agiye kubona buna inyo zirataka yarambaza ati cyore mwana wa ibi ni ibiki ndabwira ni udukoko ntabwo nzi ahantu turi kuva arambwira ati ngwino anyambura imyenda arareba akankanda hanyuma ageze aho uwo mugabo waho araza azana n'undi muri ba bandi ubu muri abo bantu ngiye kubona mbona hajemo n'undi umuturanyi twari duturanye nawe umucekacumu nawe ntago abe ntumva we atari ngombwa ari kumuvuga reka ndabimereye uburenganzira araza we yari akuze nabo bamushyira iruhande rwanjye hanyuma bagira igihe cyo kuvuga ngo ibiryo icyo gihe bazanye inyama bahita ambwira ati be ubusaha bacu bagiye kuduha ngo turye tugira ubwoba turavuga ngo ntabwo turya inyama ngo mwabyumvishe ngo ubu ngubu ngo tubuzanye tugira ngo tuburokore ngo urumva baracyazana bwa bututsi bwabo babafashe uwo yari mukuru yari inkumi baramufata baramuvana iruhande rwanjye bamushyira hirya baramfata nanjye ariko aho namubonaga nanjye ambona akajya barambona ntoki akambwira ngo urye ngo ni intama ntabwo umvaga zifite umpumuro ntazi ubwo ntabwo njya ndya inyama barongera barankubita ngo hari ubwo arankubita nkubita n'umugeni mpita ngo kuri wa wundi aravuga ati mumureke ntabwo twebwe tuzi ibintu byo kurya inyama ntabwo twigeze turya inyama aravuze ati muravukana ahubwo ati hoya turaturanye bo bari batuye hepfo y'iwacu ateye ntabwo twigeze tubaho mu buzima burya inyama ntabwo twari tuzi inyama kandi usibye n'ibyo hese avuga dufite n'ubwoba bw'abari abavandimwe bacu muri kuduha bahisemo umukubita imiri mu bitugu ahita aruka amaraso na tetera ndababwira mwatubabariye ntimutwice basi mukatureka tukagenda baranga bahita bafata ya maraso ye baramubwira ngo ngaho yanywe utazagwa mu rugo rwacu ubundi numara kuyanywa nawe barayafata nanjye none barayampa numara kuyanywa turabereka aho tubajyana bumara kwira umukecuru aramubwira ati wageze neza avuye kwicara abantu hano reka turebe ko twazabaramura adushyiramo aho ngaho akajya aduhisha akatuzanira uturyo akatunanira byanze ageze ahazana inyanya ubuzima busanzwe n'ubundi ntiwambura urunyanya rubisi ngo ndurye nkahita mbona n'iya maraso hariya yabaye ikinyama bikatunanira ndetse ubu koko nzabagira bakaduha amazi
cyagiye turamwa cyagiye adutekeye igikoma cyarutuku aratuzanira bwo turatinya ahubwo ngo turumva dushaka guhekenya ibijumba n'imyumba ati nibyo tuzi aratuzanira turahekenya hanyuma twicaraho dukuntu bamenye ko duhari barasa baje barasaka ku mukecuru yadushyize munsi y'urutara ahita dushyiraho ibishogoshogo baratura avuga ngo biriya ni ibiki yashyizeho iruhande rwaho imyumbati y'ubugari itonoye imivunde y'umweru avuga ngo ni imyumbati irimo ngo dore arajyamo akajya kurura anaga imyumbati nta muntu twahisha aravuga ati tugende agiye umukecuru umuhungu we yaje kurya aramubwira ati baje gusaka hano ariko nahashyize imyumbati badukuramo baratwimura batujyana ahantu mu gihuru dukize mu gihuru aravuga ati mugumaho nzajya tuza tubazanira ibiryo cyangwa tubatware twumva ko batari bugaruke numva nta gukaraba ntake ye n'ubwana umusatsi wageze aho nazanda nazanyongeraho mana nirindira umuntu ngeraho umusatsi umera nk'imvi n'ubuto buto n'iki nuko ukagenda ntawe watekereza kuvuga ngo amazi ukarabe nta nubwo ibyo byitwa umuntu yabitekerezaga baza kudutora ngeze aho wa mugabo wabo batujyana mu rugo bagati ntabwo bazagaruka gusaka wa wundi kuko yari mukuru we bamufataga ku ngufu niyumva ari kusimbene ibyo ari byo bageze baravuga ati aka kana ko n'akana mukareke ariko tugiye gushaka ukuntu tugashyira ukwako banshyize ukwanjye ku manywa tukaba turi kumwe turi aho ngaho nijoro bakamutwara kongera tukabonana ku manywa bigeze aho baravuga ati rero inkotanyi ziraje tuzageza aho baradushumura turamanuka tugeze hepfo dutinya kugusubira iwacu umwese asubira inyuma aramukurura aramutwara ngo yiwe ni mukuru turamusigarana njyewe uwo nguwo aho ngaho wari wamfashe aranjyana arambwira ati tuguherekeje nkaguherekeza nkakugeza hafi y'iwanyu wahamenya ndamubwira ngo nahamenya yaramanuye ishyamba ryose turamanuka twajya guhura nabo agahita anyuza ahantu mu mashyamba urumva ni mu ishyamba rya gikomero turamanuka ngiye kubona mbona mpingutse muri kabuga hafi y'amashuri munsi ya kiliziya cy'abakatolika ahantu twahingutse hari hari bariyeri dusanga hariho umugabo umwe aramubaza ati aka kana ukajyanye hehe amubwira ati aka kana nubwo kameze gutya ni gashiki kanjye turatashye uwanyu ni hehe maze tugumirirwa mumbaza byinshi kandi mubona n'uwanyu muve mu nzira ahubwo ndi kuhiga intera nkushaka ukageza mu rugo ngahiga abatutsi nkabica muri kunyereza nuko tuba turazamutse tugera ku kiliziya duca muri uriya muhanda ujya ku rukiko turagenda tugiye kugera hafi yo mu rugo tugeze aho ubu bahita muri nyagahenga arambwira ati se umugejeje aha urahamenya ndamubwira ndahamenya mu rugo ni hari haruguru arambwira ati se aho ngaho ugenda rero atagira abantu bambona nahise ntangira gutinya ko nari ngeze mu makaritsiye wacu nta muntu wahuraga nawe ngera kugenda mu bihuru ngeze iwacu nsanga amazu barasakambuye harimo ibyo basenye mbona nta muntu uhari n'ahandi batubwiraga kujya mu rugo nta bantu bari bahari nabo bari barasakambuye amwe barasenye njya mu kizu cyari cyasigaye nicaramo ngiye kumva numva ku irembo havugiye abantu baravuga ngo ariko muze tujye kurebamo ngo muri ibi bizu ngo twongere tuzirebe muri ibi bizu ngo kuko nta bantu baba baragarutse nyuma ngo bakajyamo
abagabo babiri baraza bageze muri icyo kizu bansangamo bansanzemo baramfashe barambwira ngo uri hano umareke ndababwira ne nari naje kureba mu rugo none nababuze nasanze bimeze gutyo nako nzi ibintu byabaye none ubwo umeze gute nako mbeze nanjye meze gutyo bahita bamfata imbere ku irembo twari duturiye urusengero ubwo bari bagiye gukurura umuriro hari akubo bacukuye ko ikizeru ko gushyira uzashingamo ipoto bampagaritsemo umwe yari afite imbunda barebye hirya babona akandi kana ngo nabashije kukamenya nako barakazana bagashyira iruhande rwanjye bakarasa isasu rya mbere bari duhagazemo twese ko kari akana k'agahungu tukanga gufata rikaducamo hagati barasirindi rigaca hano baraturasa cyane bikomeye ariko Imana yari izi ko tuzabaho habura na rimwe redufata bigeze aho baravuga ngo ngo ubugoryi ngo nimubureke ngo buzajye kugwa hirya twazamutsemo turamanuka dukubita imigeri hepfo yacu gatoya hari icyobo umwe ahitaza uwo wari ufite imbunda ari kuturasa ahita avuga ngo ariko ubundi ngo nkaka ngaka ubundi tukareka kandi kareka ageze iwabo kakabibona ntihagira ahandi hajya kajya oya baramfata banjugunya muri cya cyobo naguyemo nagenda mbamo nakuyemo gutya nicaye kuriya mu buzima kubera n'izo mpiri nyangira ikibazo cy'umugongo cyane naguyemo nicaye sinagira icyumba mbamo ndiryamira bigeze aho nanyuze umvise haciyeho abantu ndavuga ni byose ni hahandi kansakuze ndavuga ngo umwana abaye nari numvise abantu banyuzeho hepfo yaho hepfo yo mu rugo hazamutsemo umugabo muri abo bari bavuye ntabaza gutyo baje barambona umwe asanga aranze arambaza ngo be ni wowe uri muri toyi baranzamuramo cyari icyobo kimeze nka tuwarete ariko bari batarayitumamo kirangaye kinini baraza bankuramo aramfata anjyana iwabo avuga ati bamenye kuri aha ngaha batumara yaragiye anjyana iwabo akira mu rwina rw'ibitoki ibitoki bataraga nyine mu rwina babyenga nibyo bengagamo inzoga akiramo niberamo akajya nyorosa bya birere n'amakoma yabyo mbamo hanyuma mu kugomeza kubamo gutyo namugariyemo areka araza akajya ambwira ati rero komera ngwino akanjyana akampa udushyimbo nkarya nyuma rero bamaze kumenya ko ngo mpare navuga tutazavuga ngiye kuzana n'ibitoki ku ruhande nshyireho ku buryo bavuze ko harimo umuntu bazabona ibitoki nihagera akazajya gashya ujye ukarya ntabwo tuzakunda kuzamo hano cyane arangije arambwira ati rero ikintu ngiye kugufasha azane ibintu by'ibyatsi by'inyabasanya akajya bivuguta akamereza ati jya ukuba kuri ibyo bisebe mu mugongo tugire gutyo kubemo hanyuma ngakubamo gutyo hanyuma bamenye ko mpare
araza arambwira ati ngwe no nkwemure anjyana mu nzu bashyiragamo ihene arambwira ati wihangane ngiye kugenda nibiba ngombwa kugira ngo utazapfa ndakupfukirana ngushyiremo hano hari harimo amaganga y'ihene arambwira ati nushaka kujya ubinywa niba urubaho uzabaho byarananiye kubinywa ku munota wa mbere mbaho biranga birananira ubwo yarayigiye ntegereza ko azagaruka biranga kubera ya nzara nkajya nywa nyuma yabwo yageze haragaruka agarutse arandeba arambwira ati inkotanyi zaje ntabwo naguma kuko nanjye urabona uburyo nabayemo ajya bambonye banyica subira muri rwa rwena abantu bose bahunze ndavuze ngo reka ngaruke nkugurire nuramuka wumvisha imirindi y'abantu izacaho myinshi umva bambaye nk'ibibote ukuntu uzatabaje cyangwa unyeganyeze ibirere anzanira muri rwa rwena nzanira ya maganga yashyira iruhande rwarwo mu cyobo nacyo bacukuraga cy'urwina bashyiragamo ibintu ashyira iruhande rwabyo ayamati tunywa njyewe ndagiye nubaho uzabeho nimbaho nzabaho nitubonana tuzabonana nitutabonana ntakundi ariko inkotanyi zaje zigeze muri kabuga ndagiye apfukiranye amaho ngaho muri rwa rwena n'aya maganga nkajyamo bagize iminsi bacaho ngatinya kuvuga avuga ntiwasanga ari zanera hamwe kongera bagacaho nkagira ngo nizo hangije icyo gihe hari ubanyujeho baravuga ngo sha nawe ngo nangwa abantu barabamaze ngo tubure n'umuntu n'umwe twarokora muri aka gakaritsiye mbese umuntu avuze gutya mu bitabyaha bintu cyane ngira gutya mwaragaruka ufite imbunda w'umusirikare nyine arandeba akuraho bya birere abandi bahita bahagarara aho ngaho bakokenze imbunda bankuramo barambaza ngo uri umwana uri umugore uri umukecuru urege ko nari narabaye umweru wumva kujya muri rwa rwina nari umweru gutya ahantu hose ndababwira ntabwo nari mfite akuka ndababwira umwana barantwaye nanjya n'ahantu bashaka amazi barambaza bati tugiye kukuhagira nari muto ndabwa nta kibazo bageze muri wa mutwe basanga no gutya inyuma harimo ibisebe biranuka bamfashe urwembe baranyogosha bamaraho bya bisebe bakajya banyitaho bakantekera bakagira neza byabikubiseho bagiye bakanjyana bameze muri rwa rugendo rumeze gutyo bakankanda umugongo ariko banyitaho mu buryo bukomeye iyo rero inzira nabashije kunyuramo umusaraba muremure mbona aho bangejeje byageze aho ngaho batujyana mu nkambi nyagasambu bakajya banyitaho ndi aho ngaho ngenda mba umuntu ariko kubera ibyo ngibyo mbaga nta bwenge ndagira neza ngo bakagira kunyitaho bakagira ahantu ngo bari bararumpaye abandi b'abasirikare banyitagaho bakandira kugeza ubwo nabashije kumenya ubwenge ibintu birashira bisebe ariko imboneye nkakomeza nkayumva ndokoka gutyo inzira nanyuzemo igoye ihabanye nyuma yabwo nibwo twagiye kumva
kumva ngo hariho abavandimwe banjye bari baragiye Genocide yabaye batari mu rugo bararwaye umwe mukuru yari arwaye arwariye igishare ngiye kumva numva bavuze ngo bariho ukuntu bagendaga bamenya amakuru babanaga n'umugabo aho bari barwaranye aho ngaho aranahare ubu ngubu araza bazana na mukuru wanjye baraza baza kundeba aho ngaho barabama bumva amahoro yaratangiye kuboneka barabama baranjyana aho ngaho igishare kwa muganga bakomeje kugenda banyitaho bambuza ariko bakababwira ati uyu mwana uburyo ameze umugongo barawuciye ntakazabyara ngo bikunde bakanyuza mu byuma bakabona ngo ntibizakunda ariko kubwo umugisha imana yarabikoze ubone njye uraho banyuze muri iyo nzira ikoye inzitane impori abavandimwe bawe abarokotse ni bangahe ni batatu harya mbere mwese mwari bangahe bari batandatu nyuma ya Genocide waje kubaho gute se wasubiye mu ishuri nyuma ya Genocide ubuzima nabayemo bageze igihe bo bari bakuru bansubiza mu ishuri ndiga nibanza kumbura kubera icyo kibazo cyo mu mutwe ubwenge bukanga pe bibambwiye kwandika bikananira gusubiza bikanga ariko bakomeza bandwanaho ngira umugisha ndiga ndangije wa gatandatu primaire kugenda nkura ndayirangiza bangeze muri secondaire kongeze muri secondaire ko batari bafite ubushobozi farije yari yamaze kuhagera iterwa na farije borumva ko bari bakuru bamwe muri bo barashaka mbana nawe undi bashakira kure sinajya mbana nawe niga mbayo bigeze aho mbona ubuzima byanze by'abanyeshuri nuko mbona umugabo nshaka umugabo gutyo mba ndigendeye nshatse umugabo ntarangije kwiga barahagaze gutyo niko nari nagarukiye mu gatanu secondaire nyine farije indihera mba nari namaze kubona ko ndi kuba mu rugo rw'abandi ko nta kibazo nari mfite ariko nkabona nanone n'ibikomere ni iki nari nkiri muto nabwo narahise mushaka nkuzuza 12 ndigendera ndamushaka washatse umugabo ufite imyaka 12 kurumva muri ubwo buzima bwose nanyuzemo byahise biba ngombwa ko ninjira mu isoko ari z'urufate injira mu idini ry'ubusilamu kwinjira mu busilamu rero nshakamo umugabo waho turabana nawe yari akiri muto twariganye muri secondaire nyuma rero turabana tubanza kubaho muri iyo myaka byakunda guhita mbyara ariko bigeze inyuma natwaye inda byari ko nari namaze imyaka 4 ntayo ndabona nyuma y'imyaka 16 rero nubwo nabyaye umwana mukuru mfitewe imfura ubu ngubu mfite abana 4 ufite abana 4 yego abana bafite imyaka ingahe umwana mukuru yujuje imyaka 17 bose bariga ntabwo bose bageze umugisha wo kwiga kuko
nako twakomeje kubana na papa wabo yageze haradutarigendera ubwo rero umukuru umwe niwe warangije umukurikira ntago yabana bashije kubona uburyo namurihira kana twa tubere tundi dutoya turacyari muri premiere farije abarihira se aya ni wowe ubarihira uba ubigenza ute ese wowe ukora iki kugira ngo ubashe gufasha umuryango wawe abana bawe muri ubwo buryo bw'amashuri niyo mpamvu wumva ko umukuru umukurikira byananiye kumwishyurira ubwo uwa mbere afite 17 yarangije secondaire we ntabwo yabashije kwiga umukurikira we ukurikira umukuru ntabwo yabashije kwiga ukurikira wundi kuko ari ingahe 14 ntabwo we yagarukiye mu wa kangahe ntabwo yigeze yiga na rimwe yarize agarukira mu wa kabiri secondaire abo babiri bato bangana iki babiri bato umukurikira afite 10 ari mu wa gatanu akandi kari mu wa gatatu primaire bo bari muri primaire biga kari muri primaire muri 9 bari muri 9 primaire bari muri primaire okay biga ko bishyura amafaranga makeya iyo urayabona mu 1000 byanze mbere ntabwo umuntu wagira wese 1000 cyo kiraboneka ntabwo baragira secondaire ntabwo binanire ubatungisha iki ukora iki mu buzima busanzwe ni akazi ngira ariko urebye navuga ngo ni Imana nanjye ngiye kukubwira ngo uburyo mbayeho n'ubu naba ngiye kukubera wabashije guhabwa inzu se mu bo leta yafashije barokotse Jenoside yahaye amazu hari inzu wabonye nta nzu nabonye mutuye he ntuye muri Kabuga ariko ubwo urumva muri uko gushaka inzu umugabo yari afite niyo mwasigayemo ni gatoye niko muraho udufaranga bye kirera abo bana ni iki wabasha gukora wowe uramutse ubonye uburyo ndamutse mbonye uburyo numva nacuruza umva wacuruza kandi muri biriya bice hari isoko muri Kabuga hari isoko papa w'abana nta gakuru ntacyo agufasha papa w'abana arahari ariko nta kintu na kimwe adufasha turabyimenyera mbere nabanje kujya nanamuhamagara kambwira ngo ntayo ndakubwira ko ngako kakiri na gatoya kamuhamagara kati dadi wanguriye amata ati ntayo izo ndamubwira ntuzongere kujya umuhamagara byihorere tuzabaho abana se ubona bimeze bate n'uko kuntu kuba bari gukura papa wabo babibona ko adahari yabataye nk'umuryango babasha ku ubona bashoboye kubyihanganira ubona bibagora bana byarabagoye cyane babaye nk'abageze n'ihungabana rikomeye cyane ariko ihungabana rikomeye nuko nakubwira rikomeye ko babaye nka bashaka kwiyahuza ibintu mayoga ibiki data aratwanze imyaka turihiye bajya banamutera aho bamenye ko ari mu kazi bakajya kumutera iyo waturiye ariko ntagire icyo akora izo ndababwira mu wihorere tuzabaho ko Imana izabishaka tuzabaho ariko nta mwana n'uyu n'umwe yagira icyo afasha ngo babaye ba nyina umuryango wa papa wabo wo nta n'umwe nabaza ngo abana bameze bate barabazi se byibuze barabazi ko bahari bizi ko bahari ariko nta n'umwe wanabaza ngo abana bameze bate cyangwa basi wenda ngo nahamagare no kuri telefone avuge ati se bana cyangwa ngo banahagere nta n'umwe
abavandimwe bawe bo babiri mwasigaranye amakuru yabo bandimwe banje nabo barahari Nari bakuru kuri buzima busanzwe nibo bakuru nige wari muto niwe wari muto ntabwo byoroshye ariko nkuko wakomeje kuvuga ngo tuzabaho nanjye nizeye yuko aho wavuye ariho hari hakomeye cyane hari hakomeye niho hari hakomeye niho hari habi kumva mu byobo bingahe byose nanjye ndabyizeye kuzabaho kandi ndabyizeye ko n'abana bawe baziga bakarangiza bagakura bakabaho ibyo bikomeye wari ufite ku mubiri kubona bikira nabyo ni igitangaza igitangaza gikomeye umutwe ho n'ubu ngubu harahumbanye igihe kigera umutwe ukakurya harya cyane bikomeye urakivuza se ntabwo nkivuza oya ndabyizeye nizeye yuko bizakomeza kugenda neza kuko imyaka 30 ishize nkuko duhora tuvuga ngo twibuke twiyubaka ibaza ko turi mu bihe turi gushakisha uko twiyubaka kandi kimwe mu byo turi gukora ni ugushyira hamwe ni ukumva ubuhamya ni ukuvuga ngo ese uyu mugenzi wacu duhuje amateka uyu mugenzi wacu waciye muri ibi ko arahari mu buzima bwe ni iki twamufasha ese twahera ku byo afite tukongeraho ese twamutungira agatoki uti dore hariya hari akazi wakora hari akazi washobora ibyo byose nibaza ko ariyo mpamvu nk'abanyarwanda twahagurukiye natwe twishyira hamwe kugira ngo turiwe ngo ese twafatanye iki ukuri kuba utuganirije kandi kuba wambwiye ko ari ubwa mbere utanze ubuhamya ni ikintu gikomeye wabaye intwari cyane ni ubuhamya buremereye ariko ndashima Imana ko uhari ndashima Imana ko abana bawe bane bahari kandi ndashima Imana yuko rwose tuzakomeza kubaho ukuri ukomeze uhumure muri ibi bihe ugire imbaraga ku kuntu usangije benshi urugendo rwawe mu by'ukuri nawe uba urabahumurije urababwiye uti ibyo wacamo byose ongera uhitemo kubaho urakoze cyane.